ibi ngibi byagunze beto byihenza dresse amen wahise ubisunika ako cyane ntabwo wahise wanga kubyemera kabisa gutya ikiganza kirankozeho kinkozeho numva ni nk'aho amashanyarazi aciye mu mubiri hari ubwa mbere numvise imbaraga z'Imana muri ubu buryo numva zinciyemo neza papa mise numva imbaraga ndahaguruka. Bakunzi ba Hosea twongeye kubakira amahoro y'Imana bane namwe tugarutse muri cya kiganiro mumaze kukimenyera ubu ngubu buri cyumweru gicaho cya shape to shape wacuriye gucura abandi wacyarijwe gutyaza abandi mumaze kutumenyera ubu ngubu ni EV.ARLETTE. Uyu munsi rero nabazaniye umutumirwa utandukanye mumaze kumenyera umutumirwa umwe mpora mbazanira mwaramukunze cyane yatuganije ibintu byiza cyane Pastor Deborah twigishije ku rugo ku bana twaganira ibintu byiza cyane kandi abantu barabikunze yatugiriye inama yatubwiye ibyo kwirinda turamushimiye aho ari kudutega amatwi ndabyizeye Imana imuha umugisha. Uyu munsi rero twabazaniye undi mutumirwa udasanzwe papa turakwakiriye Pastor Desire turakwakiriye wakoze kwitaba ubutumire. Ni umugabo ufite ubuhamya bukomeye cyane ni umugabo wubatse afite umudamu afite abana 4 abahungu 2 n'abakobwa 2 afite umurimo w'Imana akora agiye kutwibwira mbese ababwire n'icyo yaje kutubwira afite ubuhamya bukomeye cyane hose yayifuje kumuinvita kumutumira kugira ngo aze kutuganiriza ku buhamya bwe wenda hari bwasubizamo imbaraga yaba arwaye yaba ari muri situation igoye. Karibu papa turakwakira. Amen. Karibu muri hose yasuza abakunze ba hose turabasuje mwese abarimo baradukurikira turashima Imana ko Imana idushoboje tukaba dushoboye kuza kugira ngo tubaganirize imirimo myiza Imana yadukoreye. Turabashimiye cyane EV.ARLETTE. Ndabizi neza ko muri bufashe. Ndabizi neza ko bari bufashwe n'ubuhamya bwawe. Nubwo tuba duseka nubwo tuba twishimye nubwo tuba turi amahoro hari abantu baba batameze neza. Hari umuntu udukurikira ari mu gitanda ndabazi personally adukurikira ari mu buriri kabisa atameze neza na gatoya ibyiringiro afite biri muri telefone nibyo yumva. Niyo mpamvu Imana yemera ibiganiro nk'ibingibi bikabaho kandi tugatumira abantu nka bamwebwe banyuze ahantu shaped babaye shaped kugira ngo nabo bazaze gushepinga abandi. Niyo mpamvu rero twagutumiye twumva nanjye mfite amatsiko nk'abandi bafite ubuhamya bwe nabwumvisha akantu gatoya ariko bunkoraho cyane. Uyu munsi ndashaka nanjye kubwumva nkuko namwe mugiye kubwumva. Karibu papa. Ubundi Pastor Desire buriya twavuga ngo ni muntu ki? Pastor Desire yes imbere ko nivuga ndabasaba kugira ngo dushime Imana. Amen. Yes tuhereze uyu mwanya witeka kugira ngo dushoboze ibyo tuvuga mu byakire mu bundi buryo ko ari Imana irimo irabaganiriza. Mana yo mu ijuru turagushimiye kubwo uyu mwanya mwiza uduhereje kugira ngo tuze tuganire kubw'imirimo yawe. Nago twashatse kugira ngo ibintu bigaragara ukundi ariko turifuza kugira ngo Kristo Yesu ashigwe hejuru. Imirimo yakoze Mana yo mu ijuru turasabye kugira ngo igaragare. Waba arimo aradukurikira arimo araca mu bisa nk'ibi ngibi Mana ndasabye kugira ngo umwugururire amatwi yo kwizera amaso ye Mana ashobore yakire kandi agire ibyiringiro ko ari wowe urimo uramuganiriza. Urakoze data mwiza kubyumvise ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze dusabye amen. Urakoze. Yes warumbaje ati Pastor Desire ni umuntu umeze gute? Ukuntu na describinga ntavuga ati ni umuntu ukunda Yesu. Ndi umuntu wahinduwe na Yesu. Mwabivuze nkomoka cyangwa se mva mu muryango w'abantu 7. Yes navutse mu muryango basenga. Mama arasenga na n'ubu ngo aracyasenga
ni njye muhungu wenyine mu muryango. Uriya mbese warahiriwe, sinzi niba ari amahirwe cyangwa se hari ukundi, ariko ni njye nyine. Yes, kandi nkaba second last born, so ni ukuvuga ati ndi mu bana bato. Rero nakuze nkunzwe nshatswe, bumvaga ko ari umugisha Imana inabahereje. Yes, noneho ngira amahirwe tuza kuba ino, naje muri Canada muri 97. Yes, umva ko ari kera cyane. Ari mu 2007. No kubukibuke Kinyarwanda ahubwo ni ibintu nabyo wambwiye ko kitabanguka, ariko ndabyumvise ntabwo kibanguka cyane. 97 twari tufite imyaka 14. Yes, hanyuma dukorera hano. Naje rero kumenya Imana, nubwo nari nyizi mu rugo twarasengaga, twari tuzi ibintu by'Imana, ariko naje gukizwa nakira Yesu nk'umwami n'umukiza nuye hano i Toronto mfite imyaka 19. Umukozi w'Imana yaraje aransanga mu rugo nk'uko nukuri ambwira ubutumwa bwiza, mbona hari icyo mbuze. Avuga ariko se ko uyu muntu mbona ari n'umuzungu, ariko oya n'umunyarwanda, yari umurundi. Igihe donc hari abantu bavuga icyo gihe bari bahari cyane, bari bahari. Ari umurundi, ariko mama nawe yari yaraje kudusura. Noneho arambona nari umujene ugoye, ugoye kabisa cyane. Ntabwo bigaragara. Oya, byari birimo ugoye, ugira amahane, uvuga nabi, utukana, ugira ibyaha byose by'abajene ushobora kumva, y'ubutineja bwose. Yes, 19 bwose nari mbufite. Utabwirwa, utavugirwamo. Ndabizi, yes, ndabikurusha, ndabyumva. Narize, ndasobanukiwe nyine, ndazi ibintu, ariko ugasanga nta buzima ufite, urigunze, urumva ushaka nta purpose, nta direction. Yes, urumva ko kabisa ejo ntahari, kandi uri kumwe n'umuryango, kandi ndi kumwe n'umuryango atacyo mbuze. Ariko hariho ikintu cya depression na oppression na lost. Buriya guhakana Imana no guhakana ubuzima ni ibyo ngibyo. Rero narahakanaga ko n'Imana ibaho. Nari umuntu uvuga ati nta Mana ibaho, ni ibintu abantu banishiriyeho kugira ngo gusa ngo baniturize, bumve, banagire sense of hope. Ariko kwiha morale, voilà, kwiha morale. Ariko nuko nari muri abo bantu bati no, science byose irabisobanura. Ariko nareba ubuzima bwanjye ngasanga ntabwo busobanutse, nubwo nyine ndabyizera. Urumva aronka avances, ariko ndashaka guhagarara nk'umuntu ufite ibisubizo. Rero mbona umukozi w'Imana asanzwe, ariko namureba nkabona yuzuye umunezero, yuzuye amahoro, yuzuye ibyishimo. Nkavuga ko ibi bintu birabaho, uyu muntu by'ukuri arabaho. Aba ni babandi bari fake tu. Aratubeshya. Ariko nkomeza kumureba nsanga ni by'ukuri. Ahubwo icyo ntabwo mwajyaga mu rusengero. Oya, yaraje aransanga. Yaje aransanga ari mama umutumiye, aza mu rugo aransanga. Ari target nyine. Mama ndabakunda. Target. Arambwiriza, Mana yanjye numva ndasinzwe muri njye, ariko navuga ko uyu mugabo arimo aramvuga ari ubwa mbere duhuye, anzati ko mbona ibyanjye byose abizi, ni gute bigenze gute. Numva umutima wanjye ucitse intege. Nari ngeze ahantu ntabwo nashobora gutsinzira, ntabwo nashoboraga kuruhuka, ubwenge bwanjye bwaraturunaga gusa. Numva nta mahoro mfite, nta nubwo nshaka no kubaho. Nari maze gutekereza kuri suicide many times, nari mfite contemplation of suicide. Rero uwo munsi niho nihanye, mereza ubugingo bwanjye Yesu. Ikintu cya mbere Imana yankoreye, yamereje amahoro n'ibitwenge, nshobora gusinzira. Wow, yo kubuhamya. Yes.
njye navuze igitangaza nkunze kuvuga narasinziriye buriya gusinzira n'umugisha sinzi ushobora kubifata nk'aho ari ibisanzwe ariko it's a blessing ushobora kuryama ugasinzira trust me it's a blessing I don't take it for granted narasinziriye mbyuka numva nduhutse numva umuntu atakiremereye numva mfite ibyishimo ntareba nkavuga ubuse niki cyabaye what is this yes kubera iki numva mfite ubuzima kandi ejo atabuzima nari mfite noneho yari yambwiye ko aza no kuma n'ibyanditswe ibitabo kuko nakundaga gusoma cyane ibitabo by'abantu b'aba scientist bazi Imana bakunda Imana aza no kubimereza nkomeza muri uwo murongo rero aho byari mu 2000 nza kwimuka rero nza kuza muri ibi bice muri 2004 mu nyuma nza kuza no muri Edmonton 2008 yes aho twatangiye gukora umurimo w'Imana mu matorero menshi atandukanye twabaye mu matorero ndumva ari 3 hanyuma Imana iza no kudushinga umurimo yes uyu munsi turafite umurimo w'Imana dukora muri Edmonton yes itorero ryitwa Edmonton Life Fellowship yego life now Edmonton Life Fellowship yes naho Imana yanatuplantinze kugira ngo nayo tuvuge ubutumwa bwiza turashaka kuba abantu batanga ubuzima target yacu niyo kugira ngo tubwirize abantu bo muri Edmonton Imana yaduhamagariye kugira ngo tuvuge ubutumwa mu bo duturanye hari abantu benshi hano banababaye nubwo byatangaza abantu banadukurikira sinzi ahantu baba bari ariko buriya nubwo wagira ibintu byose udafite Imana bisa nkaho atacyo binakumariye ntacyo binakumariye so biratangaje cyane kumva ngo ati umuntu afite byose afite icyanywa ariko asa nk'umuntu udafite n'agasinzire ni mwiza ariko ntanezerewe ni amahoro afite Yesu niwe yavuze ati ni ngewe mahoro amahoro ni Kristo rero udafite Yesu ibindi byose wagira inyuma yaho bikubera ubusa so turumva Imana ishaka kugira ngo tuvuge ineza yayo aho turi hari abantu benshi bari mu biyobyabwenge mu busambanyi mu nzoga muri mental health a lot of mental health issues duhura nabo ariko baza bakakizwa bakakira Yesu Imana tukabigisha tukaba disciplinga hanyuma tukabona ko ari Imana irimo iragenda ikora ibyo rero ndabishimira Imana yego magufa ajya ntangaza ngo buriya niyo yaje kuvamo ingabo zikomeye exactly yes nicyo Imana ishaka Imana yaduhamagaye hano itubwira ati dore ndafite ngiye Imana impamagara hano yarambwiye ati dore ndafite ibikoresho byose ariko mbuza abubatsi Imana inyereka ishusho y'ukuntu Dawidi yateguriye umurimo umwana we Salomon aramutegurira ibintu byose aramuha na blueprint gusa amubwira ati wowe genda usohoze wubake n'icyo Imana ishaka rero natwe hano hari ibikoresho byose Imana yarabiteguye ariko ikeneye abubatsi ikeneye umuntu agenda ariko abasaruzi ni bake yes so we are blessed ndumva atakindi twakora cyiza ubwo mufitemo abazungu abirabura mufitemo abantu b'abanyamahanga bose bo muri Afurika n'abasanga butaka n'aba hano b'abazungu dusengana dusenga mu Cyongereza tukahura every Sunday dufite amateraniro 10:00 ushaka kuza ni karibu tukagira n'amasengesho Friday ku cyumweru 10:00 tukagira n'amasengesho every Friday from 11 to 3 ni nka kamini veye ntabwo ari veye yuzuye ariko ni nijoro kugera saa 9 za mu gitondo ko Imana igenda idushoboza tuzagenda twongeraho amasaha twatanguye saa 8 ngo tugeze saa 9 yes
urumva muri make nibyo ya ubwo harimo urubyiruko harimo imyaka yose umuntu wese wiyumvamo yaza umujene umuntu wese yiyumvamo yaja ego urubyiruko turafite mbese ni yes ni amatsiko nzabasura kimwe saa 10 mbaravuye ahandi ni karibu zazo dusore tuzishima kuko ubona abasaruzi ni bakeyi ubundi rero ubuhamya ndumva yego ubwo nibwo waje gukomeza nyine tuvuye handi Toronto tugeze aha ngaha turakomeje jeho ubuhamya bwa numvishe ugomba kuvuga papa ugomba kuvuga ntabwo busubirana ndumva ariyo topic uza kugera igihe urashaka bon ubuhamya rero butangura imbere yuko nshakaho gato ubundi ndi umuntu utajya urwara muzima ukomeye wari waranakijijwe narakijijwe nkunda Imana atakibazo cyo kiki ata probleme nimwe mfite ariko rimwe numva nanguye kumva nameze neza kandi ubwo nari mvuye mu Rwanda so inyuma gato nari mvuye mu Rwanda nari mfite fiancé mvuye mu Rwanda tumaze gukora civile mariage civile nawe ngarutse 2011 muri janvier niho natanguye kumva nameze neza ndavuga ati mbese niki kandi ubundi umuntu iteka ryose yaba ari umutwe yego nagira umutwe ariko bihita bishira akomeza ariko natanguye kumva nameze neza mu nda noneho bigeraho navugisha abo muri famille akambwira ati ariko wagiye kwa muganga bakareba wagiye bakareba ndavuga okay reka ngende baragenda barakora rero physical yose baragaruka mbona umudokiteri arahindutse asa nkaho binamutunze ukuntu hanyuma arambwira ati genda ukoreshe kandi iyi test yari ya x-ray aragenda turayikora kandi noneho ngarutse nari umuntu ariko icyo gihe nari umuntu ufite umuriro mwinshi cyane nari mfite umuriro mwinshi kuko narabonaga umuntu nkamubwiriza na dogiteri namubwirizaga rero dogiteri abantu bakeka ko abakozi Imana batarwara umva ngewe mu mutwe mfite ubukwe muri uti uwo mwaka nuko hanyuma ubwo ni muri janvier dogiteri araza arambwira ati rero ati ndabona urwaye cyane ndifuza ko ugenda kureba umuspecialiste umuspecialiste ati arambwira kubera iki umuspecialiste ati ndibaza ko ufite cancer abimbwira asa nkaho kwa kundi udashaka kuvuga ikintu kuko naho birasa nkaho ariko iyo akureferinze buriya aba yamaze kubona direction yabyo nuko gusa biba bisa nkaho atari we abyemeza ariko arakureferinga kundi muntu ndamureba ndamubwira ati ariko wowe uri muzima hoya cancer ndamubwira ati ongera urebe noneho andungika ku yindi requisition ku yindi clinique nayo ipima ya gatatu ubwo ngo arebe ibihaha byawe noneho aragaruka ati same result arambwira ati ngo ari kugende ngo ukomeze wizere ako kantu ndakibuka ubwo mutwe bigenze bite mu mutwe oya ngewe nta na kimwe byanagenze mu Mana ni amahoro ni amahoro cyane arambwira ati ibi ngibi byagunze beto byihenza adresse wahise ubisunika ako cyane ntabwo wahise wanga kubyemera kabisa uzi uko aho hantu hajya hagwa abantu ariko nakira ibyo wapi hari umuntu wabwira diagnostic agahita ayifata akahita yumva ko ari njyewe agafata telefone agahamagara abantu bose basanzemo kansa basanzemo ibi basanzemo uzi uko nabyo bigira imbaraga nk'uko uvuze akantu uvuze ngo byaraje bimera nk'aho bikubise kuri be bavuga ngo byibeshe inzira kabisa wapi njyewe urumva tubeshejweho mu masezerano nuko umuntu atabisubiye inyuma ho gato ariko umuntu w'Imana agomba kuba ari ikintu ahagazeho yibitseho icyo Imana yaramuvuzeho
agenderamo wari waramaze kwakira amasezerano menshi mu buzima bwawe cyane ubizi neza ko ntabwo ibesha azasohora ntabwo ibesha nubwo waba urimo urabaho uyu munsi ugomba kuba ufite ibyiringiro by'ejo uvuga ati hari icyo Imana yamvuzeho hari ibigomba gusohoka hari ubuzima bwawe ngo buriya ni ubushake bw'Imana ubushake bw'Imana buriya niko Imana ibishatse ngo ubwibonye ngomba gutaha kandi yibitseho amakarine yuzuye amasezerano ariko agahita abyakira ati buriya ni ubushake bw'Imana nta kundi oya ibyo ngibyo ni Imana yacu ntago inivuguruza ntago ihindagurika ntago ivuga A ngo ejo izavuge B na C na D ahubwo iravuga ikintu kimwe ikazagisohoza niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo tugomba kubaho mu kwizera ntabwo tugomba kubaho mu bigaragara we don't live by sight but by faith kandi umugororotsi azabeshwaho no kwizera iyo rero udafite kwizera ikintu kiraza ukahita wakira ati nuko ariko kandi aryamanye ibintu muri karine yahawe Imana igasubiramo rimwe kabiri gatatu kane abifite pe n'umuhanuzi akamubwira n'iki naho yagiye gusenga mu gitondo bawugiye barakomfirima ariko nukura akantu kakubitagurika nubwo mvuze akantu ikintu cyakubitagurika agahita hahamuka ubwabo ukamufata ati kambayeho ndapfuye iyo ntuza Samusoni papa we mama we amaze guhabwa amasezerano ntuza umugabo ntiyari ahari arangije umugabo aje aramubwira ati Imana yambwiye tugiye kubyara umwana utazakorwaho n'ibi baramurondorera iby'Imana yamuha amasezerano arangije avuga ati karabaye turapfuye niyo reaction ya mbere karabaye turapfuye wabonanye n'Imana wabonye Imana uribaza umugabo yambwiye ati ariko se inshuti yanjye imaze kumbwira ngo tuzabyara umwana tuzamurinda ibisindisha icyuma cyogosha ni gute uruvuga ngo turapfuye kandi Imana imaze kuduha amasezerano hari amasezerano Imana ukuntu tujya twihutira no kwatura nabi direct hahita habaho umubiri niwe tuza sinzi impamvu ariko kandi wicaranye isezerano uwo nibwo yari akirihabwa niyo mpamvu ariwe ntanze urugero marayika arahavuye ati turapfuye karabaye cyane oya nibyo noneho mvuye gukora mariage civile yumvire ndimo ndavuga ati ejo nzubaka urugo kandi umugore wahawe n'Imana ni umugore nahawe cyane ibyo ngibyo nta n'ibyo twanagiyemo ariko noneho turabizi ko byose biri mu Mana noneho iki kintu kiraje ati noneho bigomba guhagarara kanseri irahageze noneho niho rero tugomba guhita tubona Imana twamenye ni iyihe yandi yavuganaga nanjye ni se yari amarangamutima ari umuhanuzi ni ukuri ndashima Imana cyane kuko sinavuga ko ndi ikintu gihambaye ariko ndashima Imana ko ijya idutegura ikaduhereza no gutuza ukamenya ko iyavuze ariyo kwizerwa rero physically nari ndwaye by'ukuri nagiraga gutya nkumva atakiraje nkaribwa cyane ku buryo no guhagarara byari bigoye kwicara bikagora position yonyine nziza yari yo kuba muri fetal position ni ukuryama ukikunja mu nda hose kugira ngo hase nk'aho hugaye sinumve kandi ntago nari nyirya dore ko dukunda gufungura turarya nararya utuntu duke nkumva nduzuye kubera urebye spleen yanjye yari yarabaye nini cyane ira crashing stomach noneho stomach iba ntoyi kubera spleen yabaye nini ikahita itwara space y'aho estoma yagombaga kuba spleen nayo yari ishinzwe kugira ngo yungurure amaraso yacu ivanemo microbe infection n'iki rero kubera ko itakoraga yari yarabaye nini cyane ibyo byose byarimo biraba ariko umuntu atabizi gusa abona ubuzima busa nkaho budahari ariko muri njyewe indani nkumva ndakomeye nkumva wa muntu w'indani hakuno bajya bakavuga barokore bari wibitseho nza wari ufite amasezerano nahamagaye umugore ndamubwira ibirimo biraba kuko Imana yari yaduhaye amasezerano y'uko tugomba kugenda mu kuri ijambo ry'urugo rwacu twubakiyeho niyo muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa mbere Yohana rimwe ku murongo w'9 1 John 1:7
if you are in the light as I'm in the light, I'll make you one. And the blood of Jesus Christ will cleanse you. Yeah, nukuvuga ngo nimuba mu bumwe, nimuvugishanya ukuri. Buriya kubana n'umuntu mutavugishanya ukuri ntago ari byo. Nubwo ibintu byaza binakomeye, ni byiza ko munabisangira. Ubuse muzasangira ibyiza gusa nimusangira ibibi. Impamvu yo kubana ni iyihe? Nimba umuntu atagusupotinze mu gihe ahubwo ukeneye the greatest support. Rero twebwe twari mu kubana mu kuri kuzuye. Diagnosis utwo namenyaga uyu munsi nawe yaratumenyaga. Ako bwa mbere umubwira yagize yereka. Nawe nyine byaramukubise kabisa. Ariko ndamubwira ati komera kuko Imana yacu dusenga ni y'ukuri izabikora. Ahangaha harimo ishimwe ryayo. Nge rero ndibuka narakomeje n'ubuzima ndabisuzugura cyane. Narabisuzuguye se nakubesha. Nikomereje mu kazi. Ndibuka rimwe njya gukora muri seed aho bita Telwiga. Noneho atakiraza ndayumva ntwaye ukuntu yazaga rero yazaga gahoro gahoro. Ububabare bwagendaga buba intensified uko umwanya wagendaga uba. Noneho ndabyumva ndavuga ntago nza kugera mu kazi tu nibyanga bikunda ntago iyi modoka iza kungezayo. Mpita nibwira inama kujya muri UV hospital. Reka nkate ngende ku bitaro basi iri hafi nze kubura imbaraga uko namaze kwagera nduhuke. Ngezeyo ndajyayo ndababwira ati bakambwira ati niki kikuza nawe ati ndumva mu nza ari akantu katagenda neza gutyo gusa. Arambwira okay sawa reka turebe. Ubwo batangura gukora amateste. Rero ibintu bya hano iyo rero wagiye kwa muganga ugakoresha ayo mateste yose mba narakoresheje byose barabibona. Iyo bashizemo amazina yawe agashiramo iki bahise babona dossier historique. Baravuga ati umuntu ahubwo ari ageze ku rwego rwo kwakirwa mu bitaro. Bahise banyakira bamereza igitanda. Ako kanya bahita barambwira ati dore tujye gushakira dogiteri aze. Mpita mbona dogiteri mukuru wa emergency araje n'umukuriye araje. Bahita barambwira ati cyane. Arambwira ati nta kibazo Desire dore turimo turagushakira icyumba uve hano ujye mu cyumba. Banambwira nkaho ndabizi nkaho nyine tubizenanyeho nkaho twavuganye tumaze ati hanyuma inyuma yaho tuzagutransfera kuri Cross Cancer Hospital. Ibyo ni ibitaro by'abarwaye kanseri. Yego ndahazi. Arambwira none se njyewe ibyo bintu nayo basabye ko numva ibintu byakomeye. Wari kubabara kandi wari kubabara biri. No ububabare bwasaga nkaho bwanagabanutse ubu. Ariko nyine arabivuga ndabwira ahubwo mumbwire ryari mva hano musubire mu kazi. Arandeba arambwira ati cyako wa muntu we akazi wicishije n'icyakuzaye. Atubwira manager nakazi ntabihari nongere no kutubwira ibintu by'akazi. Asa nkaho nyine ababaye cyane. Kandi wowe akazi imodoka wari wigiriye mu kazi. Nagiye mu kazi n'akazi kanjye amasaha yanjye. None se ubu se amafaranga nzayavana ariko mfite ubukwe. None se ngomba gukora. Njyewe mfite gahunda. Birebera uburwayi. Nuko mpita ndahamagara manager ndamubwira ati rero ndi mu bitaro. Kandi hari akandi kantu nkunze kuvuga hano. Icyo gihe mu kazi hari umuntu muri team yaraherutse gupfa na kanseri. Twari kujya kumuhamba cyangwa se funeral kwa kane aho hari kwa kabiri. Noneho manager ndamuhamagara kwa kabiri namubwira ati ndi mu bitaro. Biba ngombwa ko ndamubwira ko umuntu atazaza kuko nabonaga babikajije cyane. Donc banze kundekura bakavuga ati no wowe nago nibaza kuri na hafi yo gusohoka ahubwo babwire ko udahari. Icyo bashaka cyose turakikushakira wowe umenye ko uri hano. Ndababwira ati rero ndarwaye ngo bansanzemo kanseri hanyuma ariko ndi mu bitaro ariko ubwo ndaza kubabwira ikiza gukurikira. Manager nawe yarikanze. Manager arikanga aravuga ngo maze kubura umuntu. Ngo Sarah ubwo ni wa wundi ngo now Desire avuga ko kandi ngo
nguriya ngo nambwira ati no ntushyiremo wagenda sindimo hagati Desire ntabwo arimo Desire azagaruka wagenda sindimo ntabwo ndimo ndavuga no Desire bukamba mushyingurano munyibagirwe ni yanyibagirwe ngewe ndahari ariko ikigaragara ni uko namaze umwaka wose nakora nyuma yaho ntabwo nongeye kujya gukora paka umwaka ushize bahise bangumana ya transferi irabaho banshakiye igitanda aho bukeye bwaho the next day banjyanye muri iyo hopitale ya kanseri batangura gukora amatesite menshi kugira ngo barebe urumva ukuntu banakuvura baravuga ati reka turebe aho igeze hanyuma turebe treatment dushobora kuguha yatuma igwiza ama risk kuguha chance yo kubaho so rero batangura gukora ayo mateste kugira ngo bamenye how aggressive it is and then what treatment to do. Iryo joro ndibuka narasenze ndavuga Mana mbese kuki ndi hano hari ibintu tujya twibaza nyine tukavuga ati why am I here ndi gukora icyaha nuko bukeye bwaho ariko nta kimana yambwiye yaranyihoreye bukeye bwaho banshira muri cya gitanda nari ndi kumwe n'undi muntu hano ku ruhande icyo gihe twagiraga ibintu by'iminara aho twavugaga ubutumwa kuri telefoni byari ibintu bihari cyane nanjye barashiragaho nkavuga ubutumwa ngasengera abantu imbere yaho narabikoraga naranajya no kwa muganga ariko ngiyemo ndabikomeza kuko Imana yambwiye ati ibi bintu nubyature nubivuge sinabivugaga ngewe sinabivugaga ntago ndari umuntu ukomeza kubyatura no kubivuga kubiha imbaraga buriya icyo rero ukomeza kwatura ndarwaye ndapfuye sinzabaho nasanze ku telefone mujya ku yindi bisubiramo ukabisasira cyane uracikana utaracikana ndicecekera nkomeza umurimo nkazajya mbwirizaho nkavuga ubutumwa ngasengera abantu bagahezagirwa ariko uwo munsi Imana yamereza ijambo ndumva nshaka kuyibasangiza iri muri Isaiah 54 verse 17 niryo jambo nkunze kuvuga kandi arisome kugira ngo turivuge neza uko ariko ndarisoma mu cyongereza cyangwa se uridusomere mu kinyarwanda byaba byiza ya 54 17 adusomere mu cyongereza haravuga ngo but no weapon will be able to hurt you. You will have an answer for all who accuse you. I will defend my servant and give them victory. The Lord has spoken. Translation New King James Version iravuga ngo no weapon formed against you shall prosper. Yes. And every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord. Amen. Wow. And their righteousness is from me, says the Lord. Amen. Kinyarwanda bavuze ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka hondi n'Uwiteka ubivuze. Amen. Hallelujah. Intwaro yari yaguhagurukira bibwira ko yibeshye inzira. Iryo jambo byabaye nkaho Imana inzura buriya iyo twumvise ijambo ni ngombwa tukamenya ko ari Imana irivuze. Amasezerano yose ari mu ijambo ry'Imana na yacu Imana yayahumetse kugira ngo aba yacu. Rero narabyakiriye naravuze ati Imana ni wowe bivuze. Aka kajambo ka nyuma says the Lord. Ni Imana irimo irakuganiriza wowe. Arahita irimo irakubwira ati ibi nibyo ndakubwira wowe. Uku niko ndakubona. Icyakurwanya cyose
nta ntwaro n'imwe satani yahagurukije kukurwanya izakunesha. Icyo ni Imana irimo irakubwira wowe. Ibyo ari byo byose si ukuvuga ngo intwaro ntabwo zizaba zihari, ariko uko zaba zimeze kose Imana irakubwira ko itazakunesha. Bana nahise naguruka naryamye ku gitanda ndahaguruka avuga ngo rero ngiye gutaha byanga bikunda birarangiye urugendo rwanjye rurarangiye ndatashe. numva nuzuye imbaraga z'Imana nyinshi. Ariko wari ugiterana aho hantu ndashaka ko tuhabwira abantu nabo kuba bagusanzemo indwara runaka, niba wateranaga komeza uterane, niba ufite akabaraga wenda nta n'ugusabye kuvuga, niba ari kuri telefone shyiraho, niba ari kuri Zoom shyiraho, niba ari umukozi w'Imana wumva kuri YouTube shyiraho amateraniro ageze, ubume muri ya esprit nziza. Komeze ushakishe ibigutunga. Buriya guterana ni inyungu zacu, ni twebwe byongeramo. Ukuntu rero wakwibuza gusubizwamo imbaraga. Ngewe nari umuntu nasabaga uruhusha mu bitaro, kuko nari ndi mu bitaro nyine hano twabaye admitted, numva noneho ndaryohewe, ahubwo nabifashe nk'aka vacation. Kuko nari maze imyaka myinshi umuntu adakora, nkora ata vacation. Ntago ndi abantu bavuga ati ndakeneye ka vacancy tuzimenya ubu ngubu twamaze gukora. Turazirwanira mu kazi, ubundi twarakoraga without stop. None ndavuga ati Imana umereye ka vacation, uzi kukuzanira ibyo kurya mu gitanda, bakakuzanira twa bacon, amagi, continental breakfast. Ugafatwa neza kandi uryamye umva ijambo ry'Imana cyane. Ariko urumva iyo positivity. Bakanakubaza ati ese urabifatira mu gitanda cyangwa uramanuka ugende hariya buffet biragenda gute? Navuga ati oya ndamanuka uyu munsi, reka nyine muraswitchinga amaguru. Wabifashe buryo buri positive cyane. Nukuri ako kantu abantu bakeneye kukumva, nukuri you make your own reality. Ari umuntu turi kuganiriza ubu ngubu wihebye, atakijya no guterana, atagishaka n'umuturanyi ko amubaza ngo wiriwe gute, akwepa na telefone z'abantu bamwe na bamwe azi neza ko ashaka guhita bamubwira ati turaje, kubera ko bamusanzemo ikintu runaka, agahita yumva ubuzima burahagaze neza birarangiye. Ariko wowe wese uvuga ngo you know what, ibitaro ryamyemo mbonye ka vacancy, bazabanzanira funda hondi kari wagize positive mu cyane, kari fully paid, kameze neza. Noneho haza umunurse cyangwa undi nkamubwiriza, ukamubwira Yesu, nkamubwiriza. Nari mfite umuntu wese ukunda, ubona ko arimo arakira, akaza bimugwa neza, akahita ambwira ati I'll be right back, ati reka ngire utuntu hano ndahita nza nicare numva. Ugasanga arabishaka, aranezerwa, akaza. Noneho rimwe ahita arambaza, arambwira ati why are you here? Ambaza icyo kibazo, why are you here? Hanyuma ndareba menya ibyo arimo arambaza, ndamubwira ati maybe I'm here because of you. Niko numvise ijwi ryanjye ryumvise. Papa nubarabukora mu ntoki. Nukuri nuko navuze nshobora kuba ndi hano kubera I'm here because of you. Yari umuzungu anicaye, ndavuga maybe I'm here, mbona agize gutya. Noneho sa naho nkaho nkangutse nanjye ndavuga yes I'm here because of them. Navugize revelation. Nanjye ngize revelation ko ntabwo ndi hano ku bwanjye, kuko hari igihe twibaza ko ubuzima bwacu ari kubera twebwe. Imana ibeshejweho kugira ngo itunezereze, tugiye tubeshejweho kugira ngo tubere abandi umugisha. Birashoboka nabyo ko rwose wari uhari kubw'umuntu runaka cyangwa kubw'abantu runaka. Ndareba iyi nkuru ya Yesu, Lazaro yitaba Imana apfa, avuge gutya, atumaho Yesu ati inshuti yawe irarwaye irarembye, banguka atarapfa, banguka ameze nabi.
ati ntabwo ngaruka none ndi mu murimo wa data mwemuretse iyo ndwara si yo kumwica niyo guhesha Imana icyubahiro ariko nyuma ngo yaje gusubirayo nyuma y'iminsi mikeya asanga inzu yuzuye abantu yarapfuye amaze iminsi 4 yewe yarananutse urugo rwuzuye abantu wenda yahita asubiraho cya gihe ntabwo ariko byari kumushyitsi ariko asanga ariko yagiye mukiriya asanga ruruzuye urugo ati ndi hano ntabwo biri kubwaraza ariko iriya myuka yose yuzuye irakira agakiza uyu munsi turabona imbaraga z'Imana hari igihe Imana itwemerera tukaryama ahantu nk'aho ariko ahubwo tubikora nabi nitwe tubikora nabi kuko duhita turemba tukaba aba victim kandi wenda Imana yashaka ko tuhakora Imana ishaka kwihesha icyubahiro kirenze yari kumukiza atapfuye ariko kumukiza yapfuye ni urundi rwego huzuye abantu kandi n'ijambo ry'Imana avuga ngo bazaga baje kureba Yesu na Lazaro urumva na Lazaro Yesu abubutumwa kandi ari we wari wapfuye Yesu abubutumwa avuga ati turashaka kureba uyu muntu urumva ni nkaho ari promotion ariko utanabizi ni promotion ngiye rero nahise nuguruka ayo maso ndavuga ati no God I'm here because of you everything is because of you ni kubera wowe rero hagera kwa gatanu warombajije akantu ko guterana nari mfite principe muri ngewe nkunda itorero ndi umuntu wakundaga itorero cyane n'ubu ngunda cyayikunda akunda itorero ryanjye aho nasengeye abakozi b'Imana nabakunda kandi ndanabubaha nkakunda inzu y'Imana so gahunda ntago nazisibagamo bishobokeye so iyo nabaga nzi ko hariho gahunda narayibagamo narasohokaga ugasaba ikibari narasaba ikibari ugusaba ikibari n'ikibari bakamuruhusha dogiteri nose ntabwo wabaga uri nko muri serumu ni amaserumu barimo barakora bakoraga za biopsi iyo nayo ni indi histoire biopsi kabisa bakavanamo bakareba bakajya gupima ariko ni amaserumu noneho nkamusaba akanyemerera nkagenda nkasenga nkajya muri veye nkajya mu materaniro nkagaruka icyumweru cya mbere cya kabiri noneho icya gatatu niho yaje kumbaza arambwira ati ubundi se ubugenda hehe noneho ndamubwira ati ngewe ubundi bagiye gusenga arandeba uri umuntu yakugoreweho kabisa nta choice wamuhaye oya nta choice namuhaye andeba neza nk'umusazi urazi kukureba akaguhindura ubusa nawe ndeba nk'umusazi arankurura anjyana kuri fiche aranyereka ibihaha by'abantu babiri one here arambwira ati iki ngiki this is normal and this is you arambwira ati urabona ibi nibi ntago byakagomba kuba birimo ngo urarwaye cyane ngo nitutagira icyo dukora ntago tuguhaye ntago ufite amezi 3 yo kubaho kandi ngo kandi ngurabona gusa nk'umuntu wize urasobanukiwe ibyo ndimo ndakubwira ndamureba ndavuga yes ndamubwira ariko ndacyashaka gusohoka mbona nuko nkuko yarimo aravuga kuko twari muri test nyine ariko babona ko iri aggressive noneho abona ko nyine nahari nagiye aravuga ati sawa genda ngo basuzagaruke ejo ndavuga ati ejo hari andi materaniro ati ku cyumweru nayo yarahari ariko nzaza inyuma yaho cyangwa se no kwa mbere nagaruka nta kundi nyine ntuzi ko umuntu atari prison nta kantu baguhaga ko kwitwaza agati nta na kimwe byari uko wari ugenda gutyo gusa nkahamagara famiye hano nari mfite famiye ya Bedsted hano bakaza bakamfata n'inshuti bakamfata tukagenda gusenga noneho bukeye tukagaruka nuko nguko rero ndabifata ko ari uko nguko ndavuga Imana urakoze umurimo w'Imana wagera nkawukora nkumva nguwe neza nari kumwe n'umugabo nababwiye ko hari umugabo twari turi kumwe hano ku ruhande w'umuzungu yararwaye nk'ibyo ndwaye ariko we yari ahamaze igihe kinini akama yatura avuga ati tuzapfa Desire ati nuko nguko bitangura
ati twashize abo bantu barimo baratwica gusa nuko bitangura nta buzima buhari ati nibakubeshe namwe ati oya ntabwo tuzapfa tuzabaho oya reka yuzuye umujinya darkness ntabwo yari yariyakiriye oya reka ariko n'ubundi hari igihe abadogiteri baza bafite umwuka wundi kuko iyo rero wiringiye umwana w'umuntu aguhereza ibyo afite kandi si uko aba akwanze ariko ni uko aba adafite ayo maso ntabwo aba afite ibyo byiringiro. Iyo rero ushaka ibyiringiro umwana w'umuntu nawe adafite ibyiringiro aguhereza ibyo afite arakubwira ati sinzi hebwo turabona 50-50 40-50 hashwi da na iyi kanseri nari mfite yitwa lymphoma large B cell lymphoma ni kanseri yo mu maraso ifata white blood cells ikazimanura ku buryo ushobora kurwara cyangwa se globule blanc ubundi niyo aturinda ibintu byose. Iyo rero udafite abo barinzi uba usa nk'aho atacyo ikintu cyose voilà ntago biba binameze neza ushobora gufatwa n'akantu ako ariko kose kakakwica. Rero bapima bakabona ko iri aggressive ariko baza kundeba bakabona ndimo ndaseka ndimo ndabaganiriza bimwe na bimwe banambwira barabona ko ataho birimo biramfata bakavuga ati uyu muntu se twaba twaribeshe ntago twibaza ko uyu muntu arembye nk'uko tubitekereza ariko ibipimo biragaragara yuko wari wibereye mu Mana ukabarekera umubiri wawe na 20% kuko byakagomba kuba ndi umuntu usa nkaho kabisa uri very at the end kuko byari very aggressive so non-Hodgkin large B cell lymphoma noneho nibabyemereranye kuko n'abadokiteri bagomba gukonsulta umwe ku wundi imbere yuko baguhereza treatment bose bakaba bari on the same page noneho rero bikasa nkaho uyu muntu no oya twarababonye ariko ntabwo turababona banameze gutya ubwo rero reka twongere turebe neza peut-être ko diagnostic itari fully in the right path so ibyo bigatinza gutangura kumereza imiti kuko ubundi bagombaga guhita banayima ako kanya ariko ntibabikoze. Ndibuka rero rimwe nagiye gusenga mu itorero tuvayo tujya gusenga na mu nzu y'umuntu kwa kundi abakristo bahura bakanasenga kuko twanezerewe. Iyo uri mu Mana uranezerwa ukava hamwe ukagenda ahandi ukongera ugakora bya bindi ukiyongeza ukava n'ahandi ukiyongeza kandi aho niho wumva ko byaryoshye noneho bya bintu byanjye birahaguruka ndaribwa numva neza bingo biraza kuko byarakubitaga gutyo nkaba nicaye ndi muzima ariko ngahita numva biranze hanyuma njya numva imbaraga zirimo ziragenda zinshiramo nsa nkaho mfukamye ngo nsenge ariko ari ukugira ngo sinze kugwa hasi noneho ariko ndasenga ndavuga Mana ubu se abantu baraza kunterura n'ukuri uku niko tugiye kurangiza nahangaha tugiye kurangiriza cyangwa se hari icyo wakora. Noneho abantu barimo barasenga nk'uku nguku bazunguruka njya numva umuntu umwe araje arankozeho gutya ikiganza kirankozeho kinkozeho numva ni nk'aho amashanyarazi aciye mu mubiri bwari ubwa mbere numvise imbaraga z'Imana muri ubu buryo numva zinciyemo neza mise numva imbaraga ndahaguruka nawe arakomeza atazi nawe ibintu yakoze umuntu wari ugukozeho umuntu yarankoze arimo arasenga kuko twarimo turasenga tuzunguruka abantu bose baca hirya no hino noneho arankoraho nk'uko Imana yorora umuntu ntabwo ujya umenya arankoraho ngewe nakira imbaraga
nawe arakomeza kandi ntiyanamenya n'ibyo akoze ntiyabimenya ndahaguruka nsa nkaho ndavuga ati ninde unkozeho kumbi yigendeye njya ndamubona uwo mudamu n'ubu ngubu iyo shusho niyo riza every time I see her I bless the Lord for her ndashima Imana kuri we kubera ko yamvanye ahantu yumviye umwuka wera akora ikintu arangije arikomera atazi n'icyo akora Imana yakora mu buryo bwose uko ariko kose nuko wese wumva imbaraga bien physique Yesu ewe ndakubwiye numvise imbaraga nyinshi ziteye ubwoba numvise amashanyarazi ndayumva it's like being electrified everywhere ndahaguruka numva ndakomeye ndareba ndavuga what just happened Lord glory be to God ndagenda ntawamenye ibyabaye ndababwira ariko se murazi ibintu munakoze ariko ibintu by'Imana turabikinisha ubwo nta nubwo tuzi uburyo Imana ikora kandi iyo rero naza muri aya materaniro uvuga ati reka ngume ahangaha niryamire ntabwo izo mbaraga nari kuzibona urumva ariko Imana yarabikoze kandi ndayishima iteka ryose ibyo byanyeretse yuko Imana ishobora nahoraga njya muri veye ndwaye numva nagerayo nkabona imbaraga turimo turasenga mwumva imbaraga ziraje apana muri ubwo buryo ariko mwumva nongewemo ubushobozi kubw'amasengesho ngasenga nkumva mwuka w'Imana aranyuzuye mwongera ngasubira muri Monday Tuesday muri bya bindi binasanzwe mwongera nkaba umuntu usanzwe gutyo abantu tuhatindira kurwara usibye no kwirinda abantu ukanamupropoza biri kiri ukamubwira ngo turashaka ko hari abantu baza kugusengera agahita arakara nabi cyane kumva ntashaka no kubikozwa kandi ikintu kinangaza iyo bapfuye bahamagaza iyo bagiye gupfa bahamagaza abantu babaha amasakaramentu kandi neza ageze ku munota wanjye kandi bashaka kumusengera kuva agitangira kurwara ariko kubera umujinya no kutiyakira ati no ni ukuri wakwirukana abantu bose n'abaturanyi ukabamara ariko ntibavuga ngo baje kugusengera bajye bihangana babemerere you never know wari usanzwe ujya muri veye nk'ibisanzwe ariko iryo joro nabwira umuntu wese ni ukuri kujya ku Mana gusenga ntacyo uzahaburira Imana ntabwo izagukoza isoni Imana uyiringiye uzabona ibyo wiringiye naravuze Mana nimba ngomba gupfa nzapfira muri wowe ariko ndazi neza ko utazabyemera kubera amasezerano yawe ntabwo ujya ubesha rero wahaguruka ukavuga ati Mana ngiye kukwiha aho imbaraga zanjye zigeza ngiye kubikora urebe icyo Imana ikora take a step of faith gerageza utere iyo ntambwe apana gukomeza kuvuga ati turahamagara ambulance turakora iki no tera intambwe n'Imana ibona ko wateye intambwe yo kwizera none se wa mugore yari amaze iyo myaka 12 urwaye ntiyateye intambwe kandi nta nubwo yemeye no guca mu bantu yari ikizira kabisa yari umuntu uko yari ikintu kitagaragara ariko aragira uko abigenza ahari wenda uze kukinyita cy'umwambaro ntawamenye cyawe uko niko kwizera niko byamugendekeye yagiye kumva Yesu ngo imbaraga zimuvuyemo Imana rero irakorwa ni juste un pas nagatambwe gato utera uvuga ngo gupfa no gupfa n'ababembe bane uribuka n'ababembe bane bari baraheze hanze y'amarembo ati nzare giye kutwicira aha wayitwicira hano gupfa no gupfa katwinjira nyine abanzi bacu batwice ariko tubone icyo kurya dupfe twariye cyangwa mu kimwe tugume hano inzare twice barangije bavuga ngo reka tugende bariyemeza baragenda abanzi babo ngo barabumishe bajyana amagare n'amafarashi ngo noneho abisirayeli basaze none bazanye amagare n'amafarashi bariruka barahunga basiga ibiryo mu nkono n'ibiki bararya barahaga kubera akantu gato gusa bavuze ati turapfira hano ariko imagine ibirenge by'umubembe ukuntu biba bigenda majyanye ariko uvuga ngo ni amagare n'amafarashi bikomeye kubera akantu gato kwizera gato bagize baratereka tugende faith kwizera kurarema kandi Imana igukoreramo
nta muntu n'umwe tubona muri hari uwakubona ugenda akavuga ati uyu muntu ni umusazi ako biriya ni ugusara muri veye vrema ubaje gukora iki n'abagenzi bawe bashaka kubyibaza utabivuga nyine niyo mpamvu ubu ngubu twabivuga kuko kwizera kujyana n'uwo muntu ku giti cye nabikubwira ukavuga ati uyu ni umusazi niyo mpamvu atari na byiza no kuvuga igihe kitaragera kuko hari n'abaguca iyo ntege ukaba bati wowe se cyane cyane abakwegera ba famiye bagukunda bazi ko bakugiriye impuhwe nibo bashobora no kugucira ati reka ati none uri tuzagusanga aho uri tugusengera aho ariko yasaze ahita babyita depression banabyita amazina menshi ariko kwizera gusunika umuntu kwizera kugira ibikorwa niyo mpamvu ugira gutyo ugahamagara umukozi w'Imana ati nsengera mfashe iki kubera ufite kwizera mu Mana iyo Mana uyizereramo ukavuga ati aho Imana ibibonye intambwe yo kwizera yewe nabonye abantu benshi bakira birenze n'ibyo ngewe nanaciyemo kubera kwizera kumva ibyo ibyambayeho niyo mpamvu n'ubu navuze ati naza ndabivuga ukazamuka kuko yumvise akavuga no iby'Imana yamukoreye nanjye yabinkorera noneho nanjye nkareba kubwo kwizera agize Imana irabikoze kuko yiringiye ya Mana nyine yanangijije na Imana nayo ikunda bizera nta kindi dusaba nayo nawe ikahita imugirira neza rero muri make nuko nguko waje kuva muri veye gute naje kuvayo ndataha nsubira hariya mu bitaro yamamo nkuko nyine yari akahoteli kanjye ka vacation kanjye hanyuma icyaje kuba nari mfite famiye Calgary ubwo barazaga kunsura hano ubundi bagasubirayo noneho baza kunsaba ati waje ukimuka ko n'ubundi utarimo urakora ukaza ukaba hafi yacu tukakurwaza aho kugira ngo dufate amatrip tuza kandi ni kure numva bansabye ikintu gikomeye kuko nakundaga itorero ryanjye naho ndi kandi n'uburwayi nta nubwo nabonaga nk'aho ari ikintu gikomeye cyane ariko ubwo kubaha ndabyemera ndagenda ngezeyo rero aho niho nabonye imbaraga z'Imana noneho ziteye ubwoba wari ugikomeye kandi nari ngikomeye nyiri kwa kundi nyine nta muti biza bigenda gutya byanabashobeye ubwo baratransferinga file yose bayivana hano bayijyana hariya ariko ngeze hariya nabo abahariya baravuga ati ibi bintu ntabwo bisobanutse cyane turashaka kwikorera ibyacu ibizame byose byari ngewe ubundi ni umuntu utanakunda n'ishinge hari abantu napfuma nywa ibinini aho kugira ngo unere n'ishinge sinzi kunda ariko mfite izo bita moving vein wagira ngo zitaziruka imitsi yanjye ihita yiruka ariko barayavomye ayo bashaka yose noneho bahita bakora na biopsy kandi urumva bankoze biopsy 3 urebye zose cyane cyane iyo muri bone marrow niyo ibabaza cyane iyo rero barayikoze kandi none ndabaza kuki muri murabikora ibi bintu tumaze kubikora kabiri ati nago turumva ko aba specialist bacu bashaka kugira ngo babone their own result nose tuvuye ruguru se tuje mu mujyi kubera iki mudafata ibintu mukomeze ati reka tubikore ndabyemera barabikora ubwo ahita arambwira ati rero kubera ko nubwo tutarabimenya turashaka kuba dutanguye treatment byanga bikunda kuko umaze igihe kinini nta na kimwe baragukorera reka dutangure iyoroheje iri minimum hanyuma tuzagenda tumenya neza afterward ariko arambwira ati mbere ko tuyitangura ndifuza ko ubanza ugafata preventative means yo kugira ngo ubike sperms sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda intanga babe bazivomye kubera hari riske yuko babona ko byazakugiraho ingaruka mu minsi iri imbere kuko iyo miti yica
ibyiza n'ibibi ibintu byose irabyica bati rero ugenda ubikore hanyuma wowe nuzamara gushaka umugore wawe bizatuma chance nyinshi yo kugira ngo ubyare uzabona abana. Yes, barabishira muri bank, barabika muri bank igasa nkaho ari ibintu ubitse hanyuma ukazabikoresha mu gihe ubikeneye ushaka abana, kuko risk of not being able to have children ziri increasing cyane ku bagabo. Noneho barabimbwira bambwira ukuntu bikorwa, numva nyine mu kwizera kwanjye ntabwo nyine byakiriye. Kubera iki? Kubera ijambo ry'Imana rirambwira ngo abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, Zaburi 127. urumva it's a heritage that the Lord gives you. Ndababwira ati rero ngewe ndizera neza ko nzabona umwana, ndabibwira umugore bidaciye muri iyo process. Bidaciye muri iyo process ndabibona iyo tubikubita umushoti rwose byamaganira kure bizina rya Yesu. Urumva byose bijyana no kwizera k'umuntu. Sinavuga ko uwabikoze abakoze icyaha, ariko nimba kwizera kwawe kera binakubwira yuko Imana ishoboye. Imana ishobora guca muri iyi nzira nk'uko yaca muri iyi nzira, sibyo? Inzira zose Imana yazikoreramo. But God wants our faith. It's according to your faith. So ngiye rero faith yanjye yambwiraga Imana irashobora kubikora. Kuko cyane cyane tutaramenya Imana kandi n'uburyo binanakorwa by'ukuri barabikora kandi birakora. Sinzi nimba ari byo kuvuga ahangaha, ariko nyine ntago ari uburyo ngewe numvaga ko binanakwiriye. Rero ndabyanga, ariko nabanje kubibwira n'ubundi madamu nawe arabisengera, amenye risike zirimo. Urumva namuherezaga amakuru ya hano, namuhereza n'amakuru y'ijuru. Twavuga nayo mu ijuru, kuko byose agomba kubimenya. Kandi iteka ryose uzamubona amakuru ya hano n'amakuru y'ijuru. Intambara iri ni ayahe makuru uza kwizera, nawe uza kohereza imbaraga. What are you going to believe? Wibuke ko akiri n'umugeni. Umugore wicaye mu rugo aracyari umugeni. Mama afite ubuhamya, nzamutumira kuzamubwira nawe akakubwira ukuntu byamugendekeye, kuko nawe ntabwo nyine byari byoroshye. Ampulisi mutari no kumwe, ari kure tuvugana dusengana. Amadesiziyo yose ufasha akayagushyigikira. Arasenga, umuntu ukunda Imana usenga, kandi nawe yari afite support muri ibi byose. Nshaka kuvuga nanjye nari mfite support prayer. Mu muryango turi abantu basenga, dufitemo abapasiteri, dufitemo ababishopu, dufitemo abakozi b'Imana. Habagaho igicaniro cy'amasengesho cya buri munsi. Icyo ni ikintu ushaka ku emphasizing. Imbaraga zose umuntu yaba afite ziba ziherekejwe n'imbaraga z'Imana n'amasengesho. Twarasengaga uko umunsi ku wundi twaravuganaga tugasenga. Yaba ari Bishop Shaka, muramuzi, na Sister Pastor Josiane, n'abandi. Imiriro gusa abo bose twarasengesha. Yari amasengesho nabo muri twarasengaga every single day. Rero nta n'umwanzi yari kubona aninjirira by'ukuri, kuko wari ukikijwe neza. Ariko ndashaka kubaza ufite amasengesho ni ikintu gikomeye. Ako kantu umuntu adakijijwe agafatwa n'ikirwara cyangwa ikindi kibazo gikomeye cyane, yemerewe guhamagara abasenzi bari hirya no hino, bakaba kuko ntawe utabaziranye n'umuntu ukijijwe, ntawe utabaza umushumba cyangwa itorera ahantu runaka, akagenda akavuga ati ndashaka ko munsengera, mukambika amasengesho mukankavaringa, mfite ubwoba remezo. Birakora, ahubwo ni nabyo bikora. Ni ubuzima bundi uba urimo urakira, akikiziriza imbaraga z'amasengesho kugira umuntu ugusengera. Ayo mahirwe se yego, n'abadakijijwe ni nako baza no gukizwa. Iyo aboneye imbaraga z'ayo masengesho, ahubwo kugira uwo muntu ugusengera uzamuvanahe.
nicyo kibazo ubwo rukundo ntago rukiboneka cyane ureba ahantu hari itorero kugira family gusengera ngewe nari mfite abantu bansengera benshi bafashe umutwaro baransengera pe sinakubwira nawe hirya nawe bari kumusengera nawe nuko barimo barasengera afite umuryango usenga bose ni abapasiteri ni abakozi b'Imana ebana barafashe ati Imana ahubwo igiye gukora ibikomeye barasenga bagasenga amanywa na nijoro abakorera bakunda cyane agira ibyiringiro cyane by'ubusazi naho ukuntu kukiriyo mujya kukiriyo ba nyir'ubwite bari muri aya barokore baza bakabyina bakaririmba mukibaza ukabona uri ridikira nurira ukifatara ukajya mu byiringiro barokore bagira morale nkunda cyane cyane ni imbaraga z'Imana ni ukuri ndashima Imana cyane kuri icyo ubwo yahise aguha icyifuzo cye nawe wamutse umubwira uko ubyifuza ko ibyo bintu wowe udashaka kubikora wizeye ko Imana izaguha abana izaduhereza abana ndamuhereza n'ijambo kuko byose tubyizerera mu ijambo kandi Imana ntabwo ibesha yenda umuntu nizerera mu cyo Imana ivuze mu ijambo ryayo akavuga Imana waravuze ibi ntabwo ari ngewe warabyanditse kandi ni ibyanjye ndabihagararamo nawe aranyemerera turagendana ndavuga amen ubu rero nimba turi kumwe nta bindi bisigaye ndazi ko tuzabicamo rero nsubiye kuri dogiteri ndamubwira arikanga oya ati ntabwo ushaka gufata iyo risike ni ibintu bikomeye arambwira ati genda ubitekerezeho kandi naguhereje ikindi cyumweru uzagenda noneho ahantu hajya hakomera kuko niho nabonye ukwizera kwanjye gutangura kugeragezwa cyane natanguye kubona noneho umwanzi asa nkaho anyongorera akambwira ati none se wowe urumva wowe urusha iki abandi nose ntabwo uzi kanaka atigeze abona abana ntabwo uzi uyu wundi nawe wese umukristo kucyumva ko wowe Imana izabigukorera wavuye mu busazi nk'uko nyine banabyita ati va mu busazi cyane araganira arakongorera ukagira ngo mwabigiriyemo inama ati va mu busazi va mu busazi ugende ukore nk'uko banabibwira bariya bantu n'abasazi se genda rero ukore nk'uko banabizi urazi nanjye ndakanguka ndavuga urazi ko ari byo ariko ubundi se ibi bintu niyaye nibyo no ngomba gukora ibyo barimo barambwira byasire bigomba kuba ewe ndabivamo neza nanamubwiye madamu oya ndavuga ati ngiye kubikora ndahaguruka mfata bisi ya mbere ndagenda noneho twabaga ahantu ufata bisi wageraho ugahita ufata ahantu hari train iyo train rero nyinjira gutya muri train numva ijwi ry'Imana iranyongoreye rimbwira ngo nuva mu masezerano atampamvu ntabwo nzakwishimira uko nyine ubwo wari ugiye kubitsa abana kurezerva abana kubitsa abana numva iryo jwi if you leave my promises without any reason I will not be pleased nukuri impita nikubita hasi uzi ko ari akawe wenyine wihariye nta muntu n'umwe akabwiye na madamu wakamuye oh my god saba Imana imbabazi uri muri train ndi muri train nabita ndavuga ati Imana nta mpamvu zo kuva mu isezerano ata mpamvu abana nzababona ntanababonye uracyari Imana ubwo rero urwo rugamba mpita ndarurangiza ndavuga Imana you are glorious you are good there is no one beyond you wakora ibyo ushaka iteka ryose nubona ko bikwiriye yuko atabo nzabona bikaguhesha icyubahiro nta kibazo ariko nta mpamvu zo kuva mu isezerano atampamvu iyo rero tubikoze Imana ibibona ngo nta mpamvu iyo irareba ukavuga ati nta mpamvu kuki uyu muntu akoze ibyo akoza nta mpamvu ihari there's no reason yo irabibona ikabona no reason ibyo bintu nibwira si ukuri ewe nahise nsubirayo ndasubira ndavuga ati shwi ubundi se wanyiza
abana ukabanyima reka suko Imana yagukijije ikintu n'icyo gikomeye yajya kukwima abana ibyo se bya no ubu rero Imana yatugiriye neza yaduhaye abana 4 uwa mbere yitwa Pistos ni ikigiriki isobanura God is faithful. Imana niyo kwizerwa ni umuhungu abakobwa 2 n'undi muhungu wa nyuma kandi turabishimiramo Imana icyo twakoze nyuma y'uko umugore wese ya miti narayifashe narabifashe byose narabifashe bararundamo byose bigenda neza maze gukora test bamaze kurangiza baza gupima basanga na kanseri mfite. Niko kumanuka Rwanda nkora ubukwe rero byabaye ngombwa ko tubwimura twari kubukora mu kwa 8 tubukora mu kwa 12 kuko nari ngifite nari narashize urumva iriya miti y'uyinyweye uragenda ugashira inzara zirahinduka imishatsi iragenda ibintu byose urumva irica igomba kwica amasel afite kanseri ariko n'amazima irayica na kimwe itavanaho. Rero kubw'izo mpamvu ntago nasaga nk'umuntu ushobora gukora ubukwe noneho turabusunika ngiye ndababwira ati n'ubundi ubukwe bugomba kuba ati uyu muntu se yarindiriye ntabwo ati ikimana yavuze kigomba kuba tugomba gukora ubukwe turabusunika mu kwa 12 ndamanuka dukora ubukwe Imana ikora ibitangaza ibintu bikomeye cyane ndumva nabutaha kandi bwarabaye byari ibintu byiza bishimishije amashimwe yararaba cyane abantu basenganye n'abasenganye byarimo umunezero mwinshi w'Imana kandi ubwo nagiye ndabicamo kugira ngo simfate umwanya munini ariko nabonye ko ibyo ubuzima bwacu ntago ari ubwacu ahubwo nubwo kugira ngo buhamye imirimo y'Imana. Imana niyo mpamvu Imana ushobora kuba unibaza ati kubera iki ngewe Imana kubera iki ngewe ibintu byambayeho kubera iki ngewe ari ngewe uhisemo hari abandi ugahagarara kuri why ariko ntabwo ugomba guhagarara kuri why ahubwo ugomba kumenya ko hari umugambi Imana ifite ku buzima bwawe kandi ni mugari ni munini cyane kurusha uko wowe ubitekereza kandi no kugira ngo uzabera abandi umugisha uzafasha abandi nuko Imana to shape ikiganiro cyawe wagira ngo cyari cyarakozwe kubw'izi mpamvu nibyo shape udaciye muri ibyo wazafasha abo bari kubicamo hari igihe dutinda muri wayi ku mugani wawe tugatinda mu kwitoga Mana kubera iki ngewe wayi ariko ukazahura n'abantu benshi bari guca muri ibyo ndetse birenze n'ibyawe wababwira ukuntu Imana yakurokoye hariya kuko ntabwo twakomeza ngo wakijwe n'uriya muti ntabwo ngewe mbyemeza ntabwo kuba nyine warahise unabyara ari biki bikubere proof yuko Imana irabikora kuko n'ubundi banawuguha ntibakubwira ngo uzakira urumva bakubwira ati ni amahirwe ni ukugerageza bakabwira ati ni amahirwe birashobora gukora n'ibikore kubwira ngo amezi 3 amezi 3 kandi benshi hariho abatabaho hariho abica bavuga ati bizagaruka nzongera ndware ubu ngubu kashize yari muri 2011 ubwo ni 13 urumva kandi hashwida byararangiye byabaye amateka ahubwo n'abantu maze kubona abantu Imana izana mu buzima bwanjye barwaye kurushaho by'ukuri kandi iyo mvuze kurwara kurushaho niho mita nsubiza amaso inyuma nkabona Imana hari impamvu hari umugore twigeze gusengera bari baramusezereye ari muri palliative care adashobora gukora ikintu na kimwe ari mu rugo arindiriye Imana iramukiza hari umugabo twasengeye afite akana gafite imyaka 8 nako kanarwaye kanseri umugabo w'umupasiteri Imana iramukiza hari undi nawe twabonye yari ari mu bitaro nawe atavuga atagira ikintu na kimwe
ameze nabi ariko noneho Imana iramukiza iramuhagurutsa. Maze kubona rero ibintu nanjye nareba kuri njyewe nkabona Imana ahubwo ubigeranyije mbona urimo uragenda ukora imirimo ikomeye ihambaye irushije niyo ngewe natekereza kubera kubera ko Imana ikiri yayindi. Nakwifuza kubwira abantu Imana nagira yahinduka. Yesu ni umwami, nimba utamuzi umumenye, narindi banga. Ntago Imana irobanura ku butoni, ntago ivuga ati uyu nguyu ndamugirira gutya, uyu nguyu simugira gutya, oya. Ahubwo iyo uyigiriye icyizere urabona imbuto y'icyo cyizere, urabona fruit yabyo. Ngewe banga nababwira gusa ni ukwiringira umwami Yesu. Utamuzi umumenye, umuhindukire, umuhamagare. Aho waba uri hose uhamagare Yesu. Bati Yesu, ibyo wakoreye Desire nanjye ubinkoreye. Ndarwaye mfite iki ariko ndifuza kukubona, kuko ndahari, ndahagaze, ndi hano kandi ndamuhamya nicyo nkora kubera ko yarabikoze. Yarabikoze. Rero nakubwira ati wiringira umwami Yesu. Harimo tubanga wagiye utangamo, nawe reka mpite ndukiburiya n'utubanga, reka twite utubanga. Kuguma uri positive, kugira ibanga ry'iyo ndwara ntiwirirwe wiririmba amanywa na nijoro. Twegera nka famiye nyine ko nibo bazakurwaza of course, ariko ntiyirirwa yiririmba amanywa na nijoro. Ndarwaye, ndapfuye, bambwiye ibi. Iyo ariyo yose ishobora kuba indwara, ishobora no kuba ikindi kintu, ariko ubu turi ku ndwara cyane cyane. Ntirirwa yiha agaciro, uburemere, uko uyivuga niko irushaho gukura muri wowe. Noneho nuko kugira ibanga ntubibwira abantu benshi bituma nta majwi menshi wumva, kuko uko wabibwiye abantu niko bakugarukaho bakubwira ibyabonamo. Nk'iyo veyo wavugaga ntibatuma uyijyamo, ngo ugiye ku kazi bakubwira ati urasara, ave sigaho. Donc hari ibicantege. Ijambo ry'Imana bavuga ngo kwizera kuzanwa no kumva, kandi kumva ijambo ry'Imana, kumva ibyo byiringiro, kumva abo wabwiye ngo mu nsengere bakeya bari ahantu hamwe bakagusengera, bakakwingingira bya seriye, cyangwa umuntu wa famiye akavuga ati dusengere uyu muntu ararwaye, ariko ntiwirirwe ubisakuza, kugira ngo roturu nayo niza iziri positive, iza ari y'amasengesho, iza ari yo kuramya Imana, ize ari yo kuvuga ngo nyamara ntazapfa azarama, kugira ngo azavugire Imana. Ikindi ni ugusubira muri ya makarine cyane tuba twibitse. Nuhere mu kuvuga ngo Mana ubuse kuki wemera ko bingera, no ubwo wese Mana ni wowe wivugiye, nose urabihinduye mbwira, nose cyagiye n'indore wavugiye ko mbona nanditse ibi n'ibi, usubire mu masezerano, uyibwire, uyibutse, uyibwire. Na Hezekiya byamubayeho, uriya Imana yongeye imyaka 15, nawe yasubiye imbere y'Imana, nubatse ingoro y'Imana. Si hari ibintu ntararangiza, arayereka imishinga yose yarasigaje, bizakorwa nande Mana mwongera imyaka 15 yo gutunganya ibintu. So hari ukwibutsa Imana amasezerano, hari ukubika iryo banga, hari ukuba positive. Wabuze ukuntu wisekeraga uvuga ati naje muri vacation, n'ahantu banzari iryo mu gitanda, nkabwiriza aricaye mu buriri, nkarya nicaye, ibintu byose biryoshye. N'utubanga abantu bakeneye kumva, pastor. Nahishuriye wongeyeho ubuzima bwanjye ko burimo inyungu y'Imana. Ngewe uko mbona ubuzima ni ukuvuga ngo bifitiye inyungu Imana. Ibimbaho ni kubw'inyungu y'Imana. N'ibyiza Imana ikora ni kubw'inyungu yayo. The benefactor ni Imana, urumva? So ni ukuvuga ngo rero Imana ntago izakora ibintu bitayifitiye inyungu muri ngewe, kuko nahisemo kuba inyungu y'Imana. N'imezagiye ndazi ko ari kubw'inyungu yayo, mbeshejweho kubw'inyungu yayo. So n'ibimbaho byose ni kubw'inyungu y'Imana. N'ikintu cyaza atari ukuvuga ngo wagisabye, wagize iki, wagize. Hari abantu twicara tugatekereza ati ibi gusa biba kuri ba bantu babi nyine, Imana yanaciyeho iteka mbi. Oya, bibonemo ko Imana nabyo yabikoreramo kubw'inyungu
yayo cyane cyane isoma ijambo hari amastori menshi cyane tubona menshi aba ba Daniel bari abahungu b'abanyagano twagiye tubona ibintu byagiye bibabaho buri gihe aho n'Imana yacu itadutabara ariko muri uko kwizera gukabije batawe mu muriro batawe mu myobo y'intare n'ibiki ari ugasanga babami n'abandi babarinda n'abacyati ibintu bishoboka ko twatayemo abantu batatu wakanavuye ibintu bigatuma nabo bizera so ntago ikibi cyose kitubayeho ari cyo kuvuga ngo Mana wayi no ibi ni ibiki no ni ikintu nacyo ushobora kwihangana ukazamura kwizera gatoya kavuga ngo Mana basi niba wemeye ko nca muri iki kintu reka cyo kuguhesha icyubahiro kagira abakizwa ku bwacyo kagira wongera kwizera muri we ko ibi bintu bishoboka bigahinduka na Petero yari ahantu yashatse kuzanamo amarangamutima yitwa ko ari meza ukuntu ese bamwe ati mva inyuma Satani shaho ati uzagukoraho ntaho uzajyaho kandi Yesu yarazi umugambi wamuzanye purpose y'Imana yarazi ko Imana yambwiye ati uzagenda bigenda uko uzagaruka urayibona Petero ashaka kuzanamo ibintu by'amarangamutima ati mva inyuma Satani wari urupfu nawe yageze anagira ubwoba nawe yageze anavuga ati iki gikombe cyamaje kandenga ariko ubushake bwawe bubeho ubushake bwawe bwuzure so hari ahantu bigeze wenda hanyuma ari ukavuga ngo Mana niba ari ibingibi bigwesheje icyubahiro nta kibazo ariko ndakwinyiza hazavemo glory nini cyane hazavuga hazagira ikintu kibaho n'imigambi y'Imana ijambo ry'Imana yatubwira ngo imigambi ndabafitiye ni myiza si mibi yo kubagirira neza so rero Imana yama ifite umugambi mwiza ku mwana w'umuntu niyo mpamvu kibaho niyo mpamvu nyibaho ni kubera hari umugambi mwiza Imana igufitiye natwe tugomba kuyigirira icyo cyizere ukavuga ati Imana ndazi neza ko iyi ndwara si yo kunyica ibi bintu ndimo ndacamo si byo kugira nabi ahubwo no kugira ngo bizatange ibyizere mu bandi bizagira abantu binafasha binanahagurutsa nawe akavuga ati you know what I can make it I can come out of it nasaba umuntu wese agira icyizere umwami Yesu uko ibintu byaba bisa kose uyu munsi nurebe ku bigaragara nubirebe ku by'amaso yawe arimo arakwereka nurebe ku byo urimo uracamo aho uvuga ati Imana misemo kukugirira icyizere kuko uri wo kwizerwa ntabwo ujya ubesha ntabwo ujya uhindagurika ndazi ko ibikomeye biri imbere yanjye ariko nabyo ushobora kubyorosha nkabicamo neza nkabinyuramo nkazaseruka hakurya mvuga amashimwe yawe deka ubugombe bwawe bubi have faith in God simvuze ko tudazaca mu bikomeye n'ibibabaje oya ariko uyu munsi mfite uko ndabibona mfite andi maso ndicara nkavuga Mana uri wo kwizerwa bya bindi wakoze n'ubu ngubu n'ibingibi uzabikora natwe biratwubaha natwe ubwacu usibye n'abandi natwe ubwacu bidukomeza kwizera Imana avuga ngo cya kintu uko cyari gikomeye Imana yakinshijemo gute iki ngiki rero ngiye guhangana nacyo kandi twese turabifite urebye buri muntu wese n'umuntu utazi Imana arafite ibimenyetso y'aho Imana atazi yamugiriye neza harimo n'umwuka w'Imana rega igihe tugira ngo dufite umubiri dufite amarangamutima dufite n'umwuka w'Imana muri twebwe nuri utazi Imana umwuka w'Imana ari muri we aramwemeza aburimo nawe agomba kwemera ko Imana ihari cyane biranyibukije akantu kamwe nigeze kuvugisha umuntu mu kazi nyine abantu baba scientiste niki ndimo ndamubwiriza namubwira ati ugomba kwizera Imana ati ese ndamubaza ese hari urizera ko Imana ibaho ako kanya ahita arambwira ati ndibuka rimwe nari ahantu natakaye ataha esanse mfite bya bindi abazungu bagenda mu bintu by'imikino bakagenda bagatakara bo bonyine bari kuri moto n'iki yarageze ahantu abona ko urupfu rwaje ntafite radiyo ntafite esanse ntafite iki ari wenyine arumva ko atakuntu aza kuva aho hantu ngo aho hantu yarasenze aravuga ati Mana nimba ubaho unabare
noneho ngo ako kanya akimara gusenga ngo ajya yumva mugenzi we araturunyaraje ahitaraza ati uwo munsi ndabyibuka icyo nicyo gihe nasenze numva Imana yanyishe ndavuga ati kandi uwo ni umuntu utizera Imana kubera ko ari umu yarayihamagaye nimba uri hari Imana ngo narasenze Imana iranyishe none si iyo Mana wishuye kuki uyu munsi utarimo urayikorera nimba uzi ko ihari why are you not following him niki kikubujije kuyikora arabizi n'umutima we urimo urabimuhamiriza ati nigeze guhamagara Uwite aranyumva ariko yabisizaho byarangiriye aho ngaho so rero niyo mpamvu atamuntu n'umwe azagira ikintu anicuza kuko twese one word ya Imana yaratwiyeretse ahubwo yicarenjingi nayibwe akuriho koko nyereka agacu akantu nyereka nayishakishe kuko Imana buriya niyo irimo iradushakisha nubwo nyine tuvuga ngo tuyishakisha ariko niyo ibirimo iratwiyegereza irashaka gusa kugira ngo ise nkaho yes nka kuriya Mose yanateye intambwe akabona umuriro akavuga ati ibintu ni ibiki none yewe urampamagaye narimo nyine ndagushakisha nawe Imana irimo iragushakisha ahubwo ibi birimo irakubaho byose nimba utayizi no kugira ngo uyimenye n'uburwayi n'iki all the challenges ni ukugira ngo umenye aho ibyiringiro nyakuri biri umenye ubuzima bwawe aho buri ntabwo uratangura kubaho kugeza umenye Yesu umwakiriye niho ubuzima butangura nyewe ubu ngubu naratanguye kubaho nyambwira abantu gutanga ubuzima nawe yes ndi muri bonus Edmonton Life Fellowship yes Life Fellowship Edmonton Life Fellowship nyambwira ati ndi muri bonus nta kindi yes nta kindi njya nsaba Imana ndanyuzwe ndanezerewe ndifuza gukora ubushake bwayo ndifuza kubona abantu batayizi banayimenya nta bindi nta yindi business turimo urumva ni ukugira ngo Kristo n'ineza y'Imana uyimenye kandi ni wowe izagirira inyungu nabwira abantu inyungu ni iyawe nta nubwo ari nanjye ni iyawe urazi Imana umuntu ukamukunda kandi ari inyungu ze ukamugirira neza ni nk'umwana ugira neza kandi ari we inyungu yose ni iye natwe ni uko Imana ibahereze umugisha murakoze benshi akumva beneyo uri mu kibazo runaka uri muri situation runaka yiyumvishe wumvishe ibyo ugomba gukora Pastor Desire ntaho yaguhishe yagufunguriye n'ukuri turagushimiye cyane papa turagushimiye cyane murakoze kwitabira ubutumire akoze ubwo nitwongera tuguhamagara n'uzitaba nta kibazo uje kubwiriza atari ubuhamya noneho uje nta kibazo uko muri domaine z'urubyiruko urumva nakumvishemo cyane buriya nanditse umutima wanjye anytime turagushimiye ndabizi ko uri umugabo uri busy ndabizi ko uri muri business y'Imana ndabizi ko ufite umuryango mugari ndabizi ko torero birakureba byose n'ukuri wakoze cyane kuduha no mwanya ntabwo tubifata nk'ibisanzwe turabigushimiye cyane kwigomwa wagize dushimiye abadukurikiye twizere ko hari icyo byabafashije twizere ko hari uko kwizera kwawe kwazamutseho gatoya nanjye nafashijwe bizeye ko n'abadukurikiye bafashijwe Imana ibaha umugisha cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro muri byose amen thank you yes